maze imyaka myinshi ifite icyifuzo cyo gusenga nagize urubanza umuntu arahimba amaresi yarandi mu mwenda aramimbira nda kumwishuza abuze ubwishyu ajya guhimba amaresi ariko nza kumubura nyuma yaho njya muri CID baramukurikirana ndamutsinda ariko mutsinda yarakoresheje impapuro mpimbano rwa rubanza yatsinzemo miliyoni enye akenera kuza kurunyishyuza kandi yarafunzwe imyaka itanu ariko urwo rubanza rwayoberana wajya mu nzego izo arizo zose wakati se ko umuntu wamutsinze nyuma y'icyaha kikamufata akanagihanirwa urwo rubanza ruzakurwaho gute nagera mu rukiko urwo arirwo rwose bati igihe cy'ibimenyetso cyararangiye ese cyararangiye ko umuntu yafunzwe bigaragara ko yanyibye nkabona ubwishyu bwo kunyishyura bwo narabubuze nzabigenzane ariko ibyo birenzaho ngaho aho Imana iri naje kugira ngo nifatanye namwe muri icyo kigeragezo n'ufite urubanza mu rukiko rukuru ejo kugira ngo mugende mwese musengere ukeneye ko tugusengera si ngombwa Imana iguha umugisha turabasenga nababwiye ko dukeneye abandi Imana yatabaye Aleluya nitwa nahegize ikibyuka usenge ndashima Imana ko yampaye umwana natoye umwana namutoye rwamara mu gishanga ntagenda ntahagarara ndashaka ko mu musengera kandi icyo twababwiye abantu baza kuduha ibyifuzo kweri ntabwo duhanura batubyiye mama Aleluya Aleluya ndashima Imana ko ninjiye muri urusengero nkaba nari mfite indwara nivuje umwaka nkaba narakiriye ahangaha uyu mugabo muramwibuka uru rusengero hano hari Imana ubwo ninjiyemo nibwo nakize ubwo nyine Aleluya nanjye mpagaze amashimi Imana ariko ikintu kibanza kumfasha ndabanza nere haleluya eshatu vuba vuba ndashima Imana ijya inyuranya amaboko nari ndi kumwe na Fisto ariko nsengera arambwira ngo ndabona umugabo wawe atashye Fisto ntibyamaze iminsi itatu ariko Satani yagomeje kumfata ndavata ariko uyu munsi byanze bikunze ndahigura nabaye iciro ry'imigani umugabo wanjye yaregwaga viyori ariko nkajya ku rukiko bakambwira ati ariko nubwo amaze mu hafi imyaka ibiri ariko ndabona afunzwe nta dosiye afite kuri finale Imana yanyuranyije amaboko umunsi Fisa yarambwiye ngo aratashye uwo munsi hashize iminsi ibiri ahita ata mu mpera Imana icyubahiro komeza ujye ibyawe ndaho guhagaze hejuru ushaka bijye n'ibyawe haleluya amena nanjye ndumva nezerewe ndi umushyitsi hano icyo nshima Imana ndashima Imana itanga urubyaro namaze igihe kinini nabyara nitwa ingumba umugabo akaba atagura isukari cyangwa ifu akambwira ko ntacyo maze ariko ndashima Imana ko muri uyu mwaka Imana igiye kunabaramo haleluya ikindi cya kabiri nshima Imana nagize icyifuzo akahora avuga ati Imana nime pasiporo njye hanze ni ukuri ndashima Imana ko yuriye indege yagiye ibyo ni ishimwe rikomeye cyane ku bw'ibyo rero naje hano ndwaye ndembye cyane ariko ubu ndumva nakize mu mpera Imana icyubahiro haleluya haleluya niba ugeze mu nzu y'imana ujye unezererwa cyane njyewe nari navuye igisenyi dade nari namubonye kuri yutubi ni umuntu ujya ukurikirana ijambo ry'imana cyane naje mfite agahinda uriya niwe uzi kigali uriya muhungu yego Theobald naramubwiye ati kuzi kigali mwoherereza ikiganiro namubwira ati dusigaye dusengana n'abantu bakumva ibyifuzo byacu kwababitse amabanga bakayamena nayibwira ngo ngeneye kujya kuyibitsa ibanga ryanjye aho batanze
that Imana izaguha umugisha. Amen. Kandi nawe uzakugwanya uzashobora ikikuri. Amen. Nukuri nari mfite igikomere umunsi nza cy'umwana wanjye wahukanye ari mutoya. Inshuti zanjye abakomeye barambwira ati uyu mwana kuva ari mutoya kuva uyu nguyu yaramusize tubigenze uki. Navuga mbere y'Imana ishoboye byose. Narasenze ndasenga ndasenga igitutsi kinjyaho igisuzuguriro. Bene data bangu bita amabuye bagira uti ariko ngigera hano. Nari nasabye Imana ati Imana uyu munsi umvugeho kandi ukoresheje data. Twari tugeze igihe cyo gutaha kuko iwacu iyi modoka igeze saa kumi n'imwe ntabwo uhita ubona iyindi. Nagize umugisha mu gihe cyo gutaha dada bangezeho. Umva ibyo ari byanzanye byose byose Imana ibivugaho. Muvuge ngo Imana irashoboye. Hano mubona njye njya nezererwa Imana abo tumenyeranye iriya pi Gisenyi. Ndayikunda. Daddy ndagusabye. Ndakwinginze kuri cumi n'eshanu umwana wanjye azasubira mu rugo rwe z'ukwa gatanu. Mbabarire tuzabe turi kumwe. Ndabikwemereye. Imana iguhe umugisha. Ubwo icyo nzakora nanjye ndakize ndi umukozi w'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Namarira nabonye atahosa. Nagahinda nabonye atamara. Arashoboye naramubonye mu gihe cy'uburwaya mu ndwara zikomeye mubona kiza mu ntambara z'urudaca yaraserutse kandi aratsinda uwo mwami arashoboye. Gihe cy'uburwayi mu ndwara zikomeye tumubona kiza mu ntambara z'urudaca yaraserutse kandi aratsinda uwo mwami arashoboye. Haleluya, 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 haleluya. Nitwa Sengumuremyi Eric. Uyu ni umukobwa wanjye w'imfura. Uriya ni umukurikira. Uyu nguyu nawe ni umukurikira wiga ku Kibuye. Dore umudamu dore nguyu. Aba bose uko mubareba uyu ni umuryango. Amen. Turashima Imana yo mu ijuru ko ikora imirimo n'ibitangaza. Ntabwo tuvuka kure, tuvuka muri uno mujyi wa Kigali, ariko twahuye n'ibibazo. Mwabonye imigeri aba bakozi Imana baririye aha. Haleluya. Uyu mugabo rero mureba hano imbere ntabwo mwakurikiye ubusa. Yambwiye ko mu rugo rwanjye ari njye akandagiye kuva yagera i Kigali. Uriya urugo rwanjye arukandagiyemo. Ntabwo mvuga byinshi gusa muzamura amaboko duhe Imana icyubahiro. Aba bana bamwe nabazanye ari imirambo. Ariko Uwiteka niwe mwungeri wanjye, ntago tuzakena
nukuri imana ikora imirimo mu gihe gikwiriye kandi ibyo yakoze urugamba turiho n'undi izarusoza mu izina rya Yesu. Haleluya. Rero ni ukuvuga tuvunagura twebwe twahuye n'ibibazo bikomeye, ariko ikigaragara ni uko Imana yo mu ijuru yabanye natwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Satani nabatera mukamurwanya nawe azabahunga. Satani rero yaraduteye abantu batari abashyitsi hano, turaziranye, ibyacu murabizi, nta kintu twabahisha, kandi gushima Imana kwacu birakwiriye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Njyewe dayimoni yarageze aho azajya anganiriza nk'aho ndi umuvandimwe we, akambwira tumva nkubwire mubyeyi, ikirebana n'amashuri y'abana narakirwanyije nisanda cyakirwanya, none urimo uranashaka ngo abana bawe bazakore ukwe, ibyo ntabwo byashoboka, bazasariramo. Noneho buri munsi akajya ambwira ati abana bawe bazasariramo, noneho ngezeho ngaho ubwo buranyica ndavuga nti sa kugira ngo bazasarire mu bukwe, wa murozi we witwa nde ngo aba ari wowe uzambara iryo kamba, kuvuze ko njye ntari kwiriye, uzaryambare njye ku ruhande, ariko abana ntibazasarire mu bukwe. Aravuga ati icyo wakora cyose kereka mumpaye nk'ibyanyu byose, noneho mwe mugaguruka nk'amayibobo mukagenda, n'abana banyu ntibakore ukwe, ntibanige, wenda byo byashoboka ariko byo ntago bishoboka. Noneho duhataho turasenga amanywa nijoro, nibyo bitubeshejeho, abantu duturanye hano benshi baranahari baranabizi, turasenga, Satani arangara dutera, turasenga, ariko mu izina rya Yesu Imana iratsinda. Haleluya. Ubu rero twebwe ikibazo dufite n'ubu twe twagize ubwoba bwo gushima Imana. Iyo dushimye Imana umurozi wacu arahari ni muzima, ahita abibona noneho agasubyamo izindi mbaraga, ariko mu izina rya Yesu yabikoze n'ubundi zabikora. Imana yo mu ijuru irabizi. Kugeza ubwo na ninjoro dayimoni yavuze ati harya ngo muzashima Imana kwa wa mugabo, ati ntago byakunda, ahera ku umwe araniga n'undi araniga, bose araniga, turongera turambura umukeka turasenga, abahindura paralize buriya ntibavugaga ninjoro, abahumisha amaso ninjoro ntago barebaga, ariko turasenga nka saa saba n'igice dayimoni iravuga ati dore igihe mwahereye mu ntwika reka nigendere, aragenda. Nuko dayimoni irabarekura aragenda. Imana ishimwe ko tubashije guhagarara hano, tukaba twaje mu modoka nta gikuba nta n'induru, nubwo hari uwari ukoze agisida, ariko bose ni bazima, nta n'umwe ufite ikibazo. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Icyubahiro ni icy'Imana. Ndashimira umugaragu w'Imana Fisto, icyamuzanye muri Kigali natwe turimo. Urabona umuntu waroze guhera ku mukuru w'umuryango kugeza ku mwana muto wa bucura, ni umuntu mubi cyane. Ngiye mfukamye hano, Imana yo mu ijuru ishobora byose kereka imumpere igihano cyo kutabaho, kuko ni umuntu mubi cyane, ni umuntu wicara tureba mu buzima bwacu ibyo dukoze byose ntagasiba, ariko Imana yo mu ijuru mutuze. Imana yo mu ijuru irabireba, ariko mfukamye hano mu mpere Fisto icyubahiro, kuko ni Imana yamuzanye, kandi Imana imuha umugisha n'amavuta bidashira. Izina ni ry'Imana, icyubahiro ni icyayo. Amen. Dukomere Imana amashi mu izina rya Yesu. Karibu no gushima Imana. Amen. Mumere Imana icyubahiro, kuko yakoze ibintu bikomeye cyane ku buzima bwanjye. Ku itariki 26 z'ukwezi kwa munani uriya mwaka washize, nari mpfuye, barantegeye kunda, ubundi ninjye bashakaga kubera ishyari, ariko ubwo umwana aramubyaye nyine turamushyingura avuka yapfuye, ariko umurozi yarigambye ngo ninjye yashakaga. Mu mpera icyubahiro k'Imana nyongera iminsi yo kubaho. Icya kabiri mu mpera Imana icyubahiro cy'uko umugabo twagiye iwabo mu ntara nyine tutashye nyine baramwangaza ngo ave mu rugo, nari ikintu twapfuye, ava mu rugo aragenda. Naje gusenga arambwira ngo ubungubu ntabwo mari bunagendaga nyine imyenda yanjye yose n'ibikoresho byose ibane, nanjye nibane kubyakira birananira. Mpamagara umukozi w'Imana ndamubwira ngo yagiye umugabo, arambwira tuhumura azagaruka. Mu mpera icyubahiro kuko ejo yambwiye ngo nize mutwaze ibikoresho n'imyenda yagarutse ngo ubu ari nabaye akabarore ku musozi, ariko Uwiteka arigaragaje ni ukuri, uyu mugabo arimo amavuta, nzamukunda nanjye nzagukunda. Imana ikindi kintu Imana yankoreye ni uko Imana kwe urupfu mama yarapfuye, ubwo ninjye mukuru ninjye byose bireba, ariko Imana imu bushobozi bwo gutunga umuryango. Ikindi cya gatatu ni uko Imana yamuje n'abatanza n'abakomeye bazana imari, ntabwo bafungura imodoka narahagera, genda saa 10 z'ijoro nkafungura
nkatugacuruza bakamemba bakamemari ubuzima bukagenda neza murabona ko nsa neza ikindi cyagaturi indi shimwe rikomeye nzarishima umunsi hazashya turaritegereje dukomere imana amashi mu izina rya Yesu mbegwa nawe wakwikonegita muri aya mashimwe wazamuye haleluya wakira ya haleluya nawe ubutaha uzaze uvuga gukora kw'Imana uyu munsi Imana ikora igitangaza ku buzima bwawe amen ubwo uwo muri kumwe umubwire ngo kura akaboko kwitama Imana irakwibutse kura akaboko kwitama Imana igize gute iramwibutse twazamuye haleluya haleluya reka twakire umukozi w'Imana mu minota mike ya 20 uze kwihangana kuko igihe cyagiye ndabizi uzi gukurikiza gahunda twamwakira dukomere Imana amashimwe